Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire mu mwese mu mukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho, ariko kandi mboneraho no gukomeza kubifuriza icyumweru cyiza. Ndagira ngo twihuse cyane tunyarukire kuri aya makuru mu by'ukuri adashimishije habe na gato, akaba ari amakuru avuga ku iyicarubozo ryakorewe umwe mu basirikare bo mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda hano RDF, ubikozwe na bamwe mu muryango we barimo n'umugore we. Ku buryo burambuye rero n'aya makuru tugiye kuba tugarukaho turebera hamwe byinshi bitandukanye byagiye bitangazwa n'abaturanye ndetse n'ubuyobozi butandukanye. Ariko kandi nkwibutse ko umwe mu bishe uno musirikare yagerageje gutoroka, ubundi agahita araswa n'inzego z'umutekano nk'uko byose turabigarukaho muri ano makuru yacu gatanu kuri gatanu. Nkwibutse ko tukugezaho n'andi makuru atandukanye, haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi utasanga handi. Gukomeza kubana natwe rero biroroshye cyane, reba hasi handitse subscribe, ubundi wizere ko gatanu kuri gatanu uzajya uba uwa mbere mu kubona izo nkuru zacu zitandukanye. Ni muri Gakenye bakurikiranyweho kwica umusirikare bakamuhisha mu musarane utagikoreshwa, nk'uko byose tugiye gukomeza tubigarukaho. N'abantu barenga bane batuye mu mudugudu wa Marembo na akagari ka Kanyanza mu murenge wa Karambo wa karere ka Gakenye bakekwaho kwica Serijanize Imana Juvenal, barangiza bakamuhisha mu musarane wuzuye utagikoreshwa ndetse bamwishe urupfu rw'agashinyaguru, dore ko yishwe ateraguwe ibyuma. Aba barimo umugore we Kambibi Francine ndetse abaturanyi b'uyu muryango bavuga ko bahoraga mu makimbirane atewe ngo n'ubusinzi bw'uyu mugore ndetse ngo no gukekanaho gucana inyuma. Turi Mukaga Anastase n'abandi barenze babiri barimo uwatorotse ukomoka mu karere ka Rutsiro ahahoze ari Gikongoro nk'uko byemejwe n'ubuyobozi. Uyu Turi Mukaga ni mubyara wa Kambibi, akaba ari nawe nyir'umusarani wasanzwemo umurambo wa Nizeyimana. Uyu kandi ngo yashatse gutoroka ubwo yari agiye gutabwa muri yombi, ako kanya rero ahita araswa ndetse yitaba Imana n'abashinzwe umutekano. Abaturanyi ndetse n'abayobozi bari hafi y'urugo rwa Serijanize Imana Juvenal batangarije itangazamakuru ko uyu musirikare yaburiwe irengero kuva tariki 19 Nyakanga 2020. Uwo munsi kandi ngo ukaba ari nawo yagombaga gusubira mu kazi ni mu karere ka Rubavu nyuma yo kurangira ku ruhushya yari yahawe n'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Gusa ngo kuva icyo gihe uyu mugore Kambibi yagize imyitwarire idasanzwe irimo gushaka kwimuka aho ngaho. Abaturanyi rero ngo baketse byinshi ndetse batangira kugenda bamukeka amababa ko yaba yaragize uruhare mu izimira ry'umugabo we. Abaturage batangiye ngo gushakisha uyu Nizeyimana Juvenal maze ngo bamubona hashize iminsi 11 kuva ku itariki 30 Nyakanga 2020 kugera ku munsi w'ejo. Umurambo we ngo wari warangiritse bigaragara ko waba waranatewe ibyuma. Umuturanyi w'uyu muryango wa nyakwigendera yasobanuye uburyo uyu musirikare yaje mu rugo avuye ku kazi. Aha yagize ati "Yaraje ageze mu giturage iwacu baratongana. Inzego z'ubuyobozi mu mudugudu zirabaganiriza maze zibasaba ko basabana imbabazi. Ati icyo gihe rwose wabonaga ko umubano usa n'uwongeye kumera neza. Hashize nk'iminsi ibiri gusa ati ntitwongeye kubona uyu nyakwigendera maze dukeka ko yagiye mu kazi. Ati duhugira muri ibyo ngibyo ngo yagiye mu kazi. Ati ubwo nyuma hashize iminsi twumva ngo ntiyigeze agera ku kazi. Uyu ngo kandi ubwo yagendaga yumvise ngo habonetse umurambo ku muturanyi we hafi aho ngaho ngo hari wese yari yaruzuye, ubwo rero ngo niyo bacukuye ubundi bamushyiramo. Umwe mu bayobozi ba hafi y'uyu muryango yatangarije nawe itangazamakuru ati yishwe nabi ariko byarangiye nyuma tutazi uko byagenze. Agaragara bamushyize mu musarani wari waruzuye ntabwo wari ugikoreshwa, haruguru yaho ngaho twasanze rero barubatse hundi. Yasobanuye uko umurambo w'uyu musirikare washyizwe muri uyu musarani. Aha yagize ati hari ibiti bari baratindishije inowese, bimwe rero byari byaraboze byaraguye muri no toilette. Ati byari bizima rero bacomekamo amaguru noneho bagerekaho ibishogoshogo by'ibishyimbo bari barahuye. Ati barangije bashyiraho itaka
Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Umurenge wa Karambo Hakizimana Jean Bosco yatangaje ko ubwa mbere babanje gukurikiranwa ari abantu babiri bakekwaho uruhare mu rupfu rw'uyu musirikare. Ubu kandi ngo hakaba hamaze gukurikiranwa abandi babiri. Yakomeje agira ati "Buri munsi ku wundi hari igihe bakeka abantu. Ubu nkubwiye ngo ni umubare ungana utya naba nkubeshye. Uwo munsi hari babiri bahise bafatwa ariko hari n'abandi bakurikiranwe. Gusa ngo amakuru arambuye kuri ubu ngubu ari mu bugenzacyaha." Itangazamakuru twamagaye umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo atumenyeshe aho dosiye igeze mu kugenza icyaha. Abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rw'uyu Serija Nizeyimana ntiyaboneka ku murongo wa telefoni. Ni ku murongo wa telefoni kandi itangazamakuru ryavuganye n'umuvugizi w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda Lieutenant Colonel Innocent Munyengango, maze atangaza ko nta makuru afite. Impamvu akaba ari uko ngo urupfu rw'uyu Serija Nizeyimana rwaba rwaratewe n'amakimbirane yo mu rugo ndetse no kuba bishoboka ko umurambo we wakorewe ibizamini cyangwa se autopsy. Amakuru aravuga ko umurambo wa Nizeyimana ukimara kuboneka ngo wajyanywe mu bitaro bya Nemba biherereye muri kano karere kugira ngo ukorerwe isuzuma cyangwa se autopsy. Bikaba biteganyijwe ko ujyanwa gushyingurwa uyu munsi mu irimbi rya gisirikare riherereye i Kanombe. Ngayo nguko rero, mukomeze mugire ibihe byiza kandi nk'abanyarwanda twese dukomeza kugira tuti Imana imwakire mubayo kandi twese niyo nzira ya twese. Reka dukomereze no mu yandi makuru nk'ibisanzwe. Nge ni mu kanya ngaruka nkomeza mugezaho n'andi makuru nk'ibisanzwe. 5/5 kuwe by'umwihariko natwe hano mu karere ka Rusizi navuga ngo hafi ya yose ariko bigeze ku mwuga. Bwana Nzeyimana Jean Claude akuriye ihuriro ry'amakoperative akorera uburobyi mu kiyaga cya Kivu ku ruhande rw'akarere ka Rusizi aragaruka kuri icyo gihirahira avuga ko bakomeje guhezwamo mu gihe abandi bari mu mirimo. Twanagerageje twe gushaka amakuru ku bayobozi batandukanye, turabavugisha inzego zinyuranye, ariko uwo tugerageje kuvugisha yirinda kutubwira byinshi, ahubwo akatubwira ngo muwe muretse tuzababwira. Nta gisobanuro namba, nta nama, nta bikenewe, nta kirenga kuri ibyo. Abagize amakoperative y'abarobyi mu karere ka Rusizi bavuga ko kimwe n'izindi nzego ihagarikwa ry'imirimo kubera COVID-19 ryabasubije inyuma mu bukungu. Ubu barabara igihombo cyarenga miliyoni 60 mu mafaranga y'u Rwanda bakabaye barinjije atarabonetse, kuko iki cyorezo cyateye bakiri mu mezi asanzwe abonekamo umusaruro mwinshi. Mu gihe abakora indi mirimo bo bakomorewe bakaba barimo gushakisha uko bazanza mu kariko, ku barobyi nta kirakorwa, ibikomeje kuzambya imibereho mu miryango. Dusa n'abugarijwe twaryaga tujya mu mazi tugakuramwo igitunga abana n'ikidutunga, tukanamwa amafaranga ya mitoweli ndetse n'amakaye y'abana n'amakaramu. Ariko kugeza ubu ngubu nta bwato na bumwe amaso yose yagiye ku gifuka arafunzwe, ubu turi aho ngaho. Ubu dufite inzara nyinshi kubera nta bintu byo maze tukibona, tuba twemera tujyamo. Bafunguriye abandi, bafungura abamotari, bafungura abandi bose, ariko twebwe ikivu banze kudufungura ikivu, sinzi imbogamizi zaba zarabayemo. Nakoraga hepfo hano mu Kivu turoba, tukabona nk'utujanga, umuntu akabona nk'agafaranga yagura nk'agafuye muhira, none ubu baradufungiye. Nta ni kode mfite, bari no kukomeza basohora ba nyiri inzu. Iki kibazo abakora umwuga w'uburobyi bafite bagisangiye n'abakoraga ubucuruzi bw'umusaruro wavuye muri ubwo burobyi biganjemo ab'igitsina gore. Bamwe muri bo baravuga ko nyuma y'aho itegeko rirebana n'ibidukikije ribakuriye mu masambu bari bafite mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu, ubwo bucuruzi aribwo bari basigaye bahanze amaso, nyamara kuri ubu bwarahagaze. Ikiva ni umurima, niho dusarura ibishyimbo, niho dusarura imyumbati, niho dusarura ibijumba aho mu Kivu. Kuko abagabo bacu barobaga, niba hari umugabo uzanye 20,000 yasanga nawe warabonye 10, mukaba mubonye imyumbati, mukaba mubonye ibishyimbo, mukagura n'umunyu n'amavuta.